Ndabashuhuje. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe itandukaniro hagati y'ubusazi n'uburwayi bwo mu mutwe. Uburwayi bwo mu mutwe ni iki? Umuntu ufite uburwayi bwo mu mutwe ni nde? Umuntu ufite uburwayi bwo mu mutwe ni umuntu ufite ibitekerezo bibi, amarangamutima mabi, imyitwarire mibi, akaba afite n'ibyiyumviro bibi mu mubiri bitewe n'ibihe bikomeye yanyuzemo, bigatuma abanira nabi abandi. Ubusazi ni iki? Umusazi ni nde? Mu muryango wacu nyarwanda, ubumenyi ku buzima bwo mu mutwe ni bushya cyane kuri benshi. Ariyo mpamvu hari amagambo akoreshwa mu buryo butari bwo, harimo ubusazi, harimo umusazi. Aya magambo umusazi, ubusazi ni amagambo akomeretsa uyabwiwe, aramukomeretsa mu mutima. Ni amagambo amuha akato, ni amagambo amuvangura mu bandi, mbese ni ibitutsi. Kandi umuntu ufite uburwayi bwo mu mutwe ni umuntu nk'abandi. Uburwayi bwo mu mutwe ni uburwayi nk'ubundi. Kugira ubuzima bwiza bwo mu mutwe ni uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Umunyamwuga wita ku buzima bwo mu mutwe niko psychologist aramusuzuma akamenya indwara yo mu mutwe arwaye, akayimubwira, bityo bagafatanya urugendo rwo gukira. Ni mu mugane abafashe kumenya uko muhagaze.